Urakoze. Ndabanza nshimire abasore banjye bashoboye kugerageza gukina malgré que batashoboye kubona igitego, ariko bari bagerageje kubaha ibyo nabasabye. Ni match ya kabiri mutakaje mwikurikiranya. Ntekereza ko ntabwo ari byiza kuri Etincelle, amanota 6. Ni iki mugiye gukora? Turakomeza turwane, kuko dushobora gutakaza ebyiri tugatsinda enye, dushobora gutakaza enye tugatsinda enye. Football ni uburyo urakomeza ukinsista paka bikemera. Ariko coach, par rapport y'uburyo Etincelle yitwaye muri saison ishize, ugereranyije n'aho saison igeze so far uyu mwaka, ubona ari Etincelle y'intege nkeya. Byagenze bite? Ni ikibazo cy'ubushobozi? Ni ikibazo wenda cy'ubuyobozi butaba hafi y'ikipe uko bikwiye? Wowe nk'umutekinisiye ubana n'abakinnyi buri munsi, ubona ari irihe tandukaniro? Urakoze. Ntabwo uroye icyo mbona cyabaye nk'impamvu ituma tutitwara neza, ntabwo twabonye igihe gihagije cyo gutekereza mu gutegura, kuko urabona ko hajemo ikintu ko harimo guhuzagurika, ariko nabyita ko twatangiye guhamagara abakinnyi hasigaye icyumweru ngo dutangire competition. Urumva rero ingaruka ni izi z'uko tukirimo tugishaka inzira yatuma tugira equipe nk'ubushize, kuko ubushize twatakaje abakinnyi bageze kuri batatu kandi twubakiragaho. Kandi nanone nk'uriya Moro twaje kumutakaza muri shampiyona ari ku rutonde, ariwe muhataka twacungiragaho cyane, tuvuga ngo tuzamushakiraho undi. Urumva ko twari dutakaje ibintu bikomeye cyane, gutakaza abakinnyi batatu ntiwinjizemo abandi batatu bari ku rwego rw'uko bitwaye. Icyo rero navuga ko akenshi iyo ekipe irimo abantu batasobanukiwe cyane iby'umupira, basigara muri histoire cyangwa mu mateka. Ubushize twakinnye neza, ubu niyo ntacyo twanakora ekipe yaza neza. Aho ni ikibazo gikomeye. Ubwo bisaba ko dukomeza tukinsista, n'ubuyobozi burakomeza burebe ikitagenda. Kurabona ko ntitwavuga ko dufite ekipe mbi, ariko finissage niyo idukoma mu nkokora, kuko hari ama occasion menshi twakagombye kuba dukonkretiza, ariko kubera intege nke z'abataka bacu. Kurabona ni abataka bari muri deuxième division, ni abakinnyi twahaga chance zo kuvuga ngo turaza tubategure bazakine saison zitaha, ariko nibo bahise bafata imyanya ya mbere, kuba abataka baza ku mwanya wa mbere. Izo nizo ngaruka rero twahuye nazo, ariko magingo aya ntawacika intege. Dushobora gukomeza tukinsista, ariko finalement dushobora kuzabona igisubizo gikwiye. Birashoboka ko wenda mu kwa mbere, ubwo hazaba hagezweho igihe cyo kongeramo abakinnyi, bigendanye n'ibyo uganira n'ubuyobozi, hashobora kuboneka ubushobozi wenda bwo kuba bakongerera imbaraga mu busatirizi? Nibyo, nyuma y'uko bigaragara ko dutakaje umukinnyi twacungiragaho, nabo bahise bumva ko ari déception, kuko twari twatangiye shampiyona tumwizeye. Tumaze gukina journée ebyiri cyangwa eshatu niho yadekaraye ko atakibonetse, agiye muri Polisi. Izo rero urumva ko twahise tugwa muri crise irenze par rapport y'uko twari twatangiye. Twari dufite icyizere ko nava muri vacances tuzakomerezaho, azahakana ko atazakomeza. Iyo ni déception twahuye nayo, ariko ubwo ubuyobozi bwabyumvise nabo baravuga ngo nimutangire mutekereze icyatuma dushobora kuvuga ngo tubonye abasimbura b'abakinnyi mwatakaje. Tukaba dufite icyizere ko muri mercato dushobora kuzongeramo abakinnyi bagira icyo bamarira ekipe. Urakurikizaho ikipe ya Bugesera mu rugo. Ni iki ugiye gukora we n'abasore bawe, byibuza ku buryo haboneka amanota 3, ko abafana ba Etincelle baranyotewe n'intsinzi? Nta umupira burya ntawakubwira ngo nzakora ibitangaza. Urakomeza ukinsista, ugakora, ibitagenda turabikosora. Hanze n'iwacu, muri iki gihe nta ekipe ukivuga ngo ni iwacu cyangwa ni hanze, kuko ibibuga byose ni praticable. Ikiri ngombwa ni ugukomeza kubaka gusa mentale y'abakinnyi ko ibintu bizaza. Urateganya kongeramo abo bakinnyi biramutse bikunze, ariko hari umwanya runaka wavuganye n'ubuyobozi ushobora kuzagarukira muri iyi saison? Muri contrat yanjye ni urumva niba bushize nabaye uwa karindwi, muri contrat ni ukutajya inyuma y'uwa karindwi.